Habura imikino itandatu kugira ngo shampiyona irangire. Ntabwo ari mu Rwanda honyine bafashe icyemezo cyo guha ikipe yari ya mbere iriyoboye igikombe cya shampiyona. Mu Bufaransa byarabaye, muri za Belgique byarabaye, ngira ngo amakipe ya ba Jihad yaranamanutse. Ntabwo ari ubwa mbere mu Rwanda byabaye. Mu Rwanda nta nubwo haburaga imikino myinshi ku buryo hari amakipe wumvaga yuko hari byinshi yari buzakore. Ikindi wasangaga ukurikije inama zagiye ziba zitabiriwe n'amakipe yose, ubonaga ko makuru twagiye twumva ari uko ikipe ya Paris Saint-Germain yashaka kurangiza imikino. Kuba rero bayihaye igikombe, njye numva ari imyanzuro yafashwe n'abanyamuryango, ari nabo bahagarariye amakipe, kugira ngo ngiye no kureba ushobora gusanga ahubwo twe babitumenyesheje nyuma amakipe yari abizi. Igiye kureba rekito mazibaye muri iki cyumweru gishize, bigaragaza nk'aho shampiyona yari yarangiye, amakipe yaraguze. Ntabwo rero ubona uburyo amakipe yagiye agura, uburyo za Gasogi zaguze abakinnyi kugira ngo Gasogi igure Bertrand, bazasubukure shampiyona Bertrand asubire muri Mukura kujya gukina arangize iyo mikino. Usanga nkaho ubona ko amakipe nabo bari babizi, ubuyobozi bw'amakipe babizi ko shampiyona isa nkaho izasubika izahagarara hariya, ahubwo cyari gisigaye ni ukumenya ngo amakipe amanuka biragenda gute n'amakipe azamuka uko bizagenda. Ngira ngo amakipe, noneho tujye ku makipe, ubwo ni iya mbere n'iya kabiri, byanga bikunda nizo zizasohokera igihugu. Noneho urayabona gute abakinnyi, imikino izasukurwa mu kwezi kwa cyenda, nibwo bazongera wenda kugaruka mu kibuga, aya makipe azasohokera igihugu, urayaha cyizere ki, cyane cyane ko bagiye kumara iminsi badakina. Ngira ngo muri Afurika ntabwo ari bo bonyine, mu bihugu byinshi ntabwo birimo birakina. Ikindi ni ugutegereza n'icyemezo cya CAF kugira ngo tumenye ngo CAF yo irabivugaho iki, ese yo amarushanwa yafu Nyafurika yazakomeza ryari, ese yazajya gutangira byibuze hari imikino imaze kuba muri shampiyona ku buryo amakipe azaba yarasubiranye automatisme. Ibyo byose nanone bizaterwa na CAF n'uburyo imikino izakomeza, ariko ingaruka byo za COVID-19 zigomba kugera mu mupira, ya mu buryo bw'ubukungu, ya mu buryo bwa fitness y'abakinnyi n'ibindi byinshi cyane. Ibintu byo tuzabona impinduka nyinshi cyane muri uyu mwaka. Nkeka ko ni n'abana niyo aperi twaye igikombe, si nkeka ko ibyishimiye nta celebration iri bubeho, sibyo? Nta celebration iri bubeho, nta buryo abafana baza kukishimira. Hari n'abantu magingo bataramenya niba koko aperi twaye igikombe banafana iyo aperi. Nkeka ko ni umwaka udasanzwe, urabamo ibintu bidasanzwe, tugomba kwitegura ibintu byinshi bigomba kuba bihinduka. Yewe niba ukuntu nabyakiriye, niba ubuyobozi bwabonye ko ariko byagenda, yewe ndi umufana wa Rayon Sports ariko aperi yaturushaga amanota, urabona twagize ikibazo cy'iki cyorezo, ubwo ubuyobozi bukaba bwabonye ko shampiyona itaba ipfa busa, numva kujya aperi byaba nta kibazo, kuko yari imeze uburyo yari imeze byanagaragara ko yashobora no kugitwara nta gihinda. Ngira ngo hari bamwe bavuga bati wenda wa PLFC ntabwo yakwiye guhabwa igikombe, wowe nta ubwawe wabo bantu wababwira iki? Buriya buri muntu wese agira uburyo afatamo ibintu ku giti cye, ariko njye nkurikije uburyo ekipe yanjye yari ihagaze muri iyi minsi, nta cyizere nabonaga ko ishobora kuzatwara igikombe cya shampiyona. N'ubundi njyewe nari namaze kwishyiramo ko aperi igomba kuzatwara iki gikombe, ndumva kuyigiha n'ubundi yari yaradutsinze, ubwo numva ko kuba aperi yagitwara nta kibazo, cyane cyane ko n'ikipe yanjye yari ifite ibibazo bya hato na hato, ya kudahemba abakinnyi, gushwara n'abakinnyi, ukabona ko niyo twari bugaruke muri shampiyona nta cyizere cyari gihari cy'uko dushobora gutwara iki gikombe. Njye numvaga aperi itarikwiye kiriya gikombe kuko hari imikino yari isigaye. Ubona itarabarushije se muri iyi shampiyona aho yari igeze? Yari igeze, yaraturushije, ariko nayo hari izindi match natwe twari kuzagiramo ko tubyitwaramo. Ukurikije uko ekipe ya Rayon Sports yari ihagaze muri iyi minsi, wabonaga ishobora kuba yakuramo ariya makipe cyane cyane ariya manota, cyane cyane ko ekipe ya PLFC yari itaratsindwa na rimwe muri shampiyona? Rayon Sports ni ukubera ko harimo n'ibibazo by'ubuyobozi n'umuterankunga, biragoye ariko nanone byari kuzanashoboka. Iyo n'ibibazo birangiye bagasabukura shampiyona, iyo bataratanga igikombe hari igihe byanashoboka. Ok, ekipe ya Rayon Sports byanga bikunda izasohokera igihugu muri CAF Confederation Cup, urayiha amahirwe angana gute ku ijana ukurikije uko ihagaze kuri ubu ngubu? Rayon Sports ibibazo birimo nibibanza bikarangira, ndayiha icyizere. Icyizere cyo kugera kuri hangana gute? Kuri hashoboka, kuko n'ubundi nitwe dusanzwe tuhagera.
Okay, n'icyo wabwira bakunze ikipe ya Rayon Sports none muri rusange. Ubikomeza no gubacika n'icyo. Bareke kwikora. None n'icyo wabwira abayobozi b'ikipe ya Rayon Sports kuri ubu ngubu. Abayobozi. No kugabanya amakavuyo bagakorana n'umuyobozi bakajya inama bakareka ibintu by'amatiko.